Yes, tukwifuriza igitondo cyiza ibice bitandukanye by'umujyi wa Kigali birimo akavura. Twizera ko katari bubangamire gahunda zawe za mu gitondo kuri wa gatanu, ariko kandi nawe ugategereje kugira ngo mu murima hakomeze kubobera. Twizere ko byose bitaraza kubangamirwa. Reka rero twizere ko igitondo cyawe kiraza kugenda neza. Muri studio rero tukaba turi kumwe n'abasesenguzi bagiye kudufasha gusubiramo kureba, gusubiza amaso inyuma muri iki cyumweru, tukamenya ngo inkuru ziremereye zidusigiye iki. Akayezi ni umunyamakuru mugenzi wacu hano muri ishami rya multimedia rikorera ku ikoranabuhanga. Gitondo cyiza, uramutseho. Mwaramutse neza. Yes, turi kumwe kandi na Rene Antere Rwanyange, ni umuyobozi w'ikinyamakuru Panorama. Gitondo cyiza, Antere. Muraho neza, Maurice. Yes, Afurika ifite intego yo guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Perezida Paul Kagame ahangaha ni aho Perezida Paul Kagame avuga ko Afurika ifite intego yo gukomeza kugira uruhare mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe, nubwo hakiri ubushobozi buke mu bijyanye n'ishoramari ku mishinga irengera ibidukikije. Umukuru w'igihugu akaba yarabigarutse ku wa gatatu w'iki cyumweru muri Azerbaijan, ahabera imirimo y'inama 29 y'umuryango w'ibihugu yiga ku kubungabunga ibidukikije izwi nka COP 29. Ngikera nari nzi ko nkiyumviye COP numvaga igenda ijyana na 2024. Turi muri 29, urumva ko ntago ariho bihuriye. Ni inama urebye Antero. Yes, COP 28 aho wari umwaka ushize. Ni iki twavanyemo, ni izihe nyungu, hari icyo waba wibuka twaba twaravanyemo? Icyavuyemo buriya ntabwo uyu munsi wahita uvuga ngo umusaruro uragaragara gutyo. Burya kubungabunga ibidukikije ni urugamba rurerure, ariko bivugwa ko ino nama irangira ibihugu bivanyemo amafaranga kwazamo na discussion n'ibiganiro. Yes, ni umwanya wo kugenda. Dufate nk'iwacu mu Rwanda. Iwacu mu Rwanda buriya dufite imishinga ishinzwe guhangana no kubungabunga ibidukikije n'imihindagurikire y'ikirere. Dufate urugero nk'umushinga Green Gicumbi. Umushinga Green Gicumbi, tukagira Green Amayaga, buri hazaza n'indi. Ariko ugeze ku mushinga Green Gicumbi, wahita uvuga, reka nkoresha imvugo itari Ikinyarwanda, ngo kudo shapo. U Rwanda rugeze ahantu heza. Uko ugezeyo ureba uburyo imisozi yongeye gusubiranwa, batera amashyamba. Hariyo amashyamba mashya yatewe, andi yaravuguruwe, ndetse noneho n'uburyo bw'imiturire. Uburyo bw'imiturire ihangana n'imihindagurikire y'ibihe. Ku buryo umuturage atura mu nzu itaje kubangamira ibidukikije, ahubwo ije kuba inshuti y'ibidukikije. Iki gihe hari n'imvugo n'intero yabayeyo, tuvuga ngo umuntu inshuti y'ibidukikije. Nuko umuntu niwe inshuti, ni nawe mwanzi w'ibidukikije cyane. Kuko iyo yirebye akaba umwanzi w'ibidukikije, aba yiyanze nawe ubwe. Nubwo abaturage nubwo rero bagiyemo barabyumva barabyakira bigira ibyabo. Ahangaha kuri tweet y'umujyi wa Kigali ndi kubona muri iyi session ya 2029, the 29th sessions of conference of the parties COP 29, hano harimo green public space. Yego, green public space mu mujyi wa Kigali, aho ngo hazagurwa ibyanya byo kuruhukiramo. Buriya utangira kubibona mu mujyi wa Kigali, wasanga hari abantu bataragiye ngo bagendemo n'amaguru. Hari muri za Nyandungu Eco Park. Yego. Iyo ugiyemo usohokamo wumva wahindutse, wibazaga niba narindi muri Kigali. Ugeramo ukinjira ku muhanda, buriya duca ku muhanda tugenda. Ariko ntabwo turinjiramo imbere. Ariko iyo ugezemo imbere utangira kwibaza aha hantu ni muri Kigali. Ugenda ukumva umuyaga, ukumva ubuzima burahindutse. Kuko iyo urebye uburyo hateye n'ukuntu twahabonaga mbere, duhana mbere cyari igishanga kiri aho bahingamo ibijumba, bari baragiramo inka, bagira bati. Ariko uyu munsi ugezeyo nibwumva ko ubuzima buhindutse. Bisaba rero ko nta nubwo byagombye kuba Nyandungu buriya gusa, kuko umujyi wa Kigali ufite byinshi, ufite imiturire yegeranye. Ntabwo uciye mu ijambo, hari ibishanga bigera muri 5 bigomba kuvugururwa bigakorwa neza, nk'uko ubona iriya Nyandungu ubungubu imeze. Ariko ibi ngibi bizasaba amafaranga menshi. Ishyango cya Gikondo baratangiye. Hano hahoze inganda. Ayo mafaranga amuvuga arahari already. Erega iyo uvuze amafaranga, wari umuvuga ngo umusaruro w'inama ya COP 28 iheruka. Buriya muri zino nama, ikintu gikomeye kiberamo tutajya twitaho wenda nk'abanyamakuru ngo dukore follow up zacyo, ni pledges abagenda bira bihugu, cyane cyane bikize. Bino bihugu bikize baravuga bati, urumva nk'uno mwaka ikintu gikomeye bibanzeho ni financing, ni ugutera inkunga imishinga irengera ibidukikije. Rero iyo urebye iyo
izo iyo nkunga cyangwa se ayo mafaranga igishora mari bashyira muri no mishinga usanga babyiyemeza cyangwa se ibihugu bikize byemera gutanga ayo mafaranga iyo biri muri izinama dore ngibi nabigezeho nabigezeho yemera gutanga amafaranga ariko buriya hari cyumuri yakwita imboga ibihugu bikomeye bifite dore mishinga bari turi mu byo kigari uri kugaragaza muri COP 29 erega ejo bundi ntabwo ariko inyubako zirengera ibidukikije yego ejo bundi banaronshinze Green City Kigali ino izakorerwa hano Kinyinya uyu ni umushinga munini cyane wo kurengera ibidukikije so urumva rero ntihanize urabona inyubako zirengera ibidukikije ni inyubako zirengera ibidukikije uyu bahumanya ikirere uyu munsi inyubako reba ukuntu yubatse ndayibona h'ibyuma inyuma biri kurandara ndahibi ibyatsi yego aha biri byatsi bije kumara iki inzira ihehe iyi ntago ni Noskin oya ni Noskin hano si ku Noskin oya ntagariye nibyo se iyo nzu se ntagariye Agenoskene. Cyo kuba rizindi bateganya kubaka. Gose nti kandi yarubatswe iri hejuru. Nshobora kubona ari maketera. Ubuse ni makete? Oya. Oya. Haro ni mu gitega. Eh, ni mu gitega to. Uri ya musozi no mu gitega. Eh. Ariko noneho rero ikintu kirimo gikomeye cyane buriya muri njya nkurikira muri inama yo zabaye. Urumva isi ihanganye n'imihindagurikire ibihe ariko n'imihindagurikire bikoma ku mihindagurikire y'ikirere byose kibitera ni ihugu byateye imbere mu nganda kuko nibyo bifite imyuka myinshi izamuka ajya guhumanya ikirere ikajya kwangiza akayunguruzo k'izuba byose bigaruka bikatugiraho ingaruka twese ikibazo cyiza muri iki ni cy'uko bo batemera guhita bahagarika iyo sisiteme binjiyemo kera bakoresha inganda zabo zihumanya ubukungu bwabo gutaka kubera ko ni nabo bafite ijambo uyu munsi bakabaye ihugu ariwe bateye intambwe ya mbere barahinduye bati no izi modoka twakoraga aya mato twakoraga tugiye guhindura antereka nkunganire dore imishinga 10 umujyi wa Kigali washyize ku meza y'ibiganiro muri COP 29 uwa mbere ni Green Public Space aho umujyi wa Kigali uteganya kwagura za parike cyangwa se ibyanya byo kuruhukirwamo and the parks and recreation areas byunganira nyandungu aha haravuga nka nyandungu eco park ihurura aho bahashyize space imeze nk'iyo abantu baruhukiramo gutera ibiti barimo kwitunganyayo baratangira ari gutera ibiti muri gahunda y'isu igiti cyanjye gahunda irimo gutera ibiti miliyoni 3 mu myaka 5 iyo yaratangiye barayiroje kugira ngo hagabanwe ubushyuhe ndetse hongerwe no ni ne gahunda yo kurengera ibidukikije anga hari kijyanye no guhindura uburyo bw'imiturire hari gushyirwaho ibikorwa remezo mu duce twari dusanzwe dutuwe ariko mu buryo bw'ubucucike anga bigafasha imiturire hano hari proje bita Gatare n'amazi ariyo yingiye niyo ngiye turi kureba hano hari gahunda umushinga wiswe sustainable transport cyangwa se transport mu buryo buravuguruye aho umujyi wa Kigali uri kuvugurura transport bashyiramo bya bindi nakubwiraga gutwara ariko hakoreshejwe amashanyarazi bisi zirahari bisi zarahari mini bisi zirahari mini bi moto moto zirahari ariko moto zongera ngo baze mwaka utaha kwa mbere mwaka utaha okay kugira ngo uhabwe license yo gutwoga kuba motari muri Kigali nuko ufite moto y'amashanyarazi nuko ko hari zagenda zivamo izindi zigenda zisimbura buhoro buhoro kandi ejo nibwo numva narabonye bisi z'amashanyarazi zaje ari nazo ziri muri transport mu mujyi wa Kigali muri transport nokuvuga ngo buri kampani yose ya transport hari amabisi abiri cyangwa atatu bafite bari kugeragerezaho cyari nkeya hari kampani ijya mu ntara nabonye bafite iriya ntuza zitwara abantu mu buryo rusange no zitwara nini itwara abagenzi iyi ntuza iyo ikorera mu ntara y'amashanyarazi hari inzu ziciriritse ariko zitangiriza ibidukikije ibikoresho byizubatse bikaba bito bitongera ubushyuhe hano havuzwemo na Green City ya Kinyinya niwo mushinga wavugaga umushinga wo gufata ndetse no kubungabunga ibishingwe hano duhagaze no kubikorera recycling uwo mushinga rero ongera kubibyaza umusaruro uriya mushinga ubundi wagombye ko waratangiranye no gutangira gutegura icyo bita impoteri yego kuko ntego y'iki impoteri
ibigiye kukijyamo bizajya hehe bizabyara umusaruro bite yego nuko umuntu wize umushinga w'ikimote ni byiza imyanda yose igomba kujya hamwe ariko si iyo myanda irajya hamwe niki kindi giye kongera gutanga kubya kubitanga mu bano umushinga wagombye kuba barizwe bakimara gutunga ikimote cy'Inyanza bacyagombye kuba gifite umushinga wagomba kubyaza umusaruro bishingo bigiye Inyanza atari kugira ngo babyigere uko byagiye induba n'ubundi byazanye ikibazo nuko ko hari undi mushinga warugombye kuba hari ubu twamaze kubyaza umusaruro ariko ni byiza ko umushinga utekerezwa nduba umushinga nawe urahari barimo kwiga ariko uburyo bikorwa mu uyu munsi ntabwo ari inshuti ibidukikije hano hari umushinga wundi uyu nguyu hari wo gukoresha ibikoresho byo kubaka no ibikoresho ibikorwa remezo muri iyi mishinga bafite yego buriya hari umushinga woroshye yego hano hari woroshye transform abantu nuko ikibazo cyafite imihanda mike ya kandi mito abantu bagombye kuba bigira kukazigendera ku kagari cyangwa nimbogoro batavuye kukazi akante ubona byashoboka antere ubona wambaye ikote ryawe witwongora umufunksioneri wize kaminuza uvunitse ugiye kunyonga igare ujya muri cyo ni kibazo cy'imyumvire ahubwo se yakamwereke ubona ari iyo abantu bishoboka hari byashobose muri no kigali izakwakira wabizicyuye mu gitondo dore uko byoroshye anga wanyagi gitondo ikintu ngomba kumenya mu gitondo zajya mu kazi ngiye biri smart ntagiye nukira abantu cyuya n'iki byose ariko iyo ntashye mvuye mu kazi unyonga igare ka kazi kose niriwe muri iki byose hari ikintu kikwiye kumfasha gufata akagare ukanyo sinzi niba uwo muntu akiba hano i Kigali ariko nzi ko yari umukonsulta mu bintu bya Telecom yes yahembwaga neza abamo ra apartment nziza ariko agenda ku igare ata yabajya yabagaruka akanyonga igare bagenzi be bemerewe imodoka nziza yakoraga mu kigo kimwe cya Telecom hano muri Kigali bagenzi be bose bemerewe imodoka nziza kandi abayobora nawe yemerewe ariko akanyonga igare bamwe biriya bisobanuye iki ari hari mu gihugu cyo muri Aziya n'abakunda amafaranga arashaka kuyabika yose abandi bati ni umuhanga azi gukora siporo kandi ajya no mu kazi dore kandi yabaganyonga igare yes iburayi uzasanga abayobozi agiye cyo kugera mu maso akicaragakora natwe twagumye kujya muri iyo njyana ubona ibi byose bitagaruka ku bikorwa remezo kuko niba tuvuga igare uzaritwarira he uzagenda ubyigana n'imodoka mu muhanda kuko nta bikorwa remezo bihari mu bikorwa remezo hano hari undi mushinga w'ibikorwa remezo ni wagezeho hano hari umushinga w'ibikorwa remezo ahanga bifasha mwihindagurika ry'ikirere n'imishinga umushinga uhari wo gufata amazi kugira ngo atangirize ibikorwa remezo yego hano hari undi mushinga hari wo kuzirika wo gufata amazi mu myobo ndetse n'inzira zabugenewe akaba yana kongera gukoreshwa hano hari umushinga wa zino ngufu zisubira ariko nta kuntu hari nk'iriya midugudu iri kubakwa muri Gitega yazahabwa azasora ubu ni bwo buryo bwiza nibwo buryo bwiza aribyo byagakwiriye iyo byagakwiriye gukoreshwa kurusha ko hajya amashanyarazi amashanyarazi yakabayaza agiye gukoresha mu nganda yarayo mu nganda kuko niba bakeneye umuriro mwinshi nk'uruganda nagiye mu ruganda rutunganya ferabeto irwamagana yego umuriro uhari iyo bashyizemo moteri yashaje bayikubitamo igashonga uyireba ntabwo imirasire y'izuba ntabwo umuriro yawubona ariko abasanzwe dusanzwe ushobora gukoresha imirasire y'izuba byakora imirasire y'izuba abayifitemo buriya ni inshuti ibidukikije cyane abayifite irakora neza imirasire hari abo nzi bayifite ikora neza hari abo nzi bayifite ikora neza kabisa bati ntabwo biba bimeze neza ariko abidakora neza bakenera kwikoreza umutwaro utari uwabo bijyanye n'iki bijyanye n'ubumenyi bayifiteho kuko buriya igikomeye ni umushinga waje bisaba kubanza guhindura imyumvire y'abaturage kuvuga ati imirasire y'izuba ifite ubushobozi bungana gutya ntuzayikoreza ibi bintu ariko aba bati ngize amahirwe mbonye imirasire y'izuba azashaka kubanza ateri pasi pasi twari umuriro uteye ubwoba nzashyushya amazi kare magashyushya amazi gatwara umuriro uteye ubwoba ugashaka kuyikorera ibyo bintu muri iki cyumweru kandi madamu Jeannette Kagame yitabiriye inama ya Africa Flex 2024 ni inama yabaye ku wa kabiri w'iki cyumweru dusoza yitabira aho madamu Jeannette Kagame yitabiriye ibiganiro byiga ku burezi mu mashuri y'abana bato
guhera mu mashuri y'incuke kugeza kubiga mu myaka mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza bizwi nka Flex 2024 n'ibiganiro byahuje abo mu nzego z'uburezi barenga 500 barimo abaminisitiri bo mu rwego bo mu burezi ndetse n'ababahagarariye ibihugu byabo ku mugabane wa Afurika n'ibiganiro bibaye ku nshuro ya kabiri bikaba bigaragazwa nk'urubuga rwo gusangira amakuru n'ubumenyi muri uru rwego uko ruhagaze ku mugabane wa Afurika cyane cyane himandwa ku burezi bw'ibanze uburezi bw'ibanze muri Afurika ikibura mwaka niko bakitarya cyo ngubu ngubu zari kera twabyitaga ikibura mwaka uzimpamvu bagitaga ikibura mwaka ni uburezi n'uburezi bw'ibanze ni amashuri n'amashuri buri muzimpamvu bagitaga ikibura mwaka kera twa twiga uburezi bw'incuke kera twiga amashuri y'incuke ntiyabagaho yego niyo wibeshyaga ukajya ku ishuri ukoko kutarakora intoki zitarakora kugutwa yego bakwakiraga kereka iyo umubyeyi wawe yabaga inshuti ya mwarimu akabwira ati nushaka ntuzamwandike azageza yigire gusa abenshi nuko twagiye ku ishuri kubera ko ababyeyi ari inshuti za mwarimu ati mumfatire mumfatire niba atangira amenyere wageramo wabikubita ukimuka mwe muheruka mu cyaro kohereza umwana mu mashuri y'incuke kuri ubu ngubu ni intambwe y'umubyeyi wihagazeho ufite agafaranga cyangwa ni ni ikintu buri mubyeyi wese kuri ubu ngubu baharanira mu cyaro kubera ko muri iki gihe hari kubakwa ibyitwa ingombonezamikurire hirya no hino ntabwo uyu munsi kuvuga ngo umubyeyi wohereje umwana we mu byitwaga ibiburamwaka zisigaye ari amashuri y'incuke ntabwo bikiri kuvuga ngo ubushobozi ntabwo ari ikibazo cy'ubushobozi basigaye izo ngombonezamikurire barazegereje ahantu hose ku buryo nimba umwana afite imyaka ibiri n'umujyana mu ngombonezamikurire hari ibintu bigiramo aragera ku mwaka wa gatatu bone yamenye ubwenge muvuga iki ku kintu umwana agaragazaho nk'ubumenyi akiri muto ari incakura ababyeyi bagatangira kumusimbutsa imyaka akamuvana mu wa mbere akamujyana mu wa gatatu w'incuke ibyo biracyabana mu wa gatatu agahita amujyana mu wa kabiri prime ibyo bintu ibyo byo biracyabaho ariko nkeka ko ntabwo ari ibintu bikorwa n'ubundi umubyeyi atabyumvikanyeho n'ubuyobozi bwabo bw'ishuri w'umubyeyi waka nkuko ngo kwavuga ati kuba mwarimu ari inshuti yanjye nkamubwire nti uyu mwana bumumfatiye nuko ngo uko ushobora kubyenda ukabwira umwarimu uti mwana wanjye rero bitewe n'ikibazo cy'ubushobozi ariko nkambona ibintu byose abizi reka tumusimbutse tumushyire muri nasari ya gatatu avuye mu yandi ariko se ubu hari ibigo bikibyemera kuko ugomba kujyana umwana yujuje ya myaka itatu agomba kuba agomba gutangira mu mashuri uburezi n'uburezi bw'ibanze hariya n'uburezi bw'amashuri y'incuke agomba kuba yujuje ya myaka itatu kuvuga ngo rero umubyeyi yajya kumvikana n'ubuyobozi bw'ikigo nibaza ko muri iki gihe bitashoboka bo hari umwana uza mu ishuri ukabona bimwe yavuga ngo nicakura ukabona ibintu byose ukabona ari kuri page irenze y'abandi bariho ukabona ibintu oya niyo yabashoboye gukora indege ntabwo byakunda ariko urumva oya buriya na tereta wa mwarimu akavuga ati ariko rero urabona umwana wanjye ibintu byose arabizi wa mwarimu rero akaba yagwa muri izo ntege nke zo kumvira umubyeyi wenda bitewe n'ubushuti bafitanye akaba yamusimbutse ariko ntabwo biriya bintu bivuna umwana biriya bintu bivuna umwana nuko ko niba umwana uyu munsi atangira ishuri afite imyaka itandatu kuko twagiye kuri itandatu mbere byari irindwi yego nuko ko hari umwana w'imyaka itanu yose hari urwego agezeho kuko wa mwana tuvuze ngo ni umwana w'inshakura burya nta rubwa rubu nshakura buri ubwo ubwenge bwe buri inshakura ahundi wabupima buri imbere y'abandi ariko noneho ya myaka ye hari ikiciro umushyiramo kikajyamo kikamusaba izindi mbaraga kuko hari aho ataragira hari aho abataragira bimusaba izindi mbaraga bimusaba gukora cyane yes arakora akajyana nabo ariko uba wamuvunnye ibyiza ni uko umwana n'ubundi umureka akajya nabi ariko nanone buriya hari aho ugera ugasanga hari umwana n'ubundi ikiciramo adakwiye kubamo ubwo hagombye kubaho amashuri ari special nuko amashuri yihariye tukagenda tureba impano z'abo bana umwana ushobora kumubona muri Kigali gusa ushobora kumubona mu cyaro izi mpano z'aba bana tukazikurikirana bakiri bato tukareba niba umwana ashobora kubona amanota kugira ngo utange ijana ku ijana biragoye mu mashuri burya umwana ntabwo aramuha ijana ku ijana ariko hari bayatanga barayatanga nta mwana mujye utanga ijana ku ijana niba umwana ashobora kubona amanota ari hejuru ya 95 reka mfatira aho ngaho ugasanga uwo mwana arimo kwiga n'abandi bakikukuza muri za 80 burya hari urwego uwo mwana ariho twagombye kuba dufashe abo bana bose mu gihugu tukakora n'ubushakashatsi abo bana tukagira uko tubakurikirana byihariye kuko bafite ubumenyi bwihariye tukagira uburyo tubakurikirana bagahabwa n'ubumenyi bwihariye
ku buryo utabategereza kugera n'ababandi kuko niba arimo kujyana n'umwana ufite amanota 40 yego mwarimo agomba kumukurikirana kandi ubundi imbaraga zigombye kujya kuri wa wundi w'intege nkiyi wa wundi haraza uzasanga rimwe na rimwe no kwiga umva avuga ati kubundi neza nkuri mu kigi nuko ko rero turamutse dufite uburyo dufite ubushobozi abo bana twatangira kwakurikirana kare uwa afite impano yihariye buriya hari ikintu muri no nama madam first lady yagarutseho inama nayo igiyemo arimo avuga ati mu mashuri yibanze aya mashuri y'incuke niho umwana yigishirizwa zananga gaciro ni umwana yigishirizwa bwa bumuntu kwa kugira ubupfura kwa kubana n'abandi kwa gukorana hamwe n'abandi urumva nimba umufashe ukamuvana muri nasari ya mbere ukamushyira mu ya gatatu hari byo ari kwigira mu ya kabiri abasimbutse buri hari kintu gikomeye mutazi bari yabana tujyanye muri nasari we ntago ari bo bagiyeyo abagiye ingo zacu aha abagiye ingo zacu uko bari yabana bajya kwerekana iwacu mu miryango ko hateye bya bindi abamo mu muryango n'ibyajyana bya bindi abamo mu muryango n'ibyajyana gucagura kuko niba njyewe ntaha abantu bose mbavuza kuryama mbashyira ku migeni y'iki byose umwana azakura azi ko umugabo ari kujya mu rugo akarwana nagera ku ishuri abandi bana nta mwana uzagera azabamerera nabi azaba azi kuzima rugo nuko ko rero muri iriya mashuri y'inshuke nihandi buriya abantu babamo n'abarimu babamo mbagera imbere rwose navuga babyeyi barakora umuntu kuko bafata wa mwana bakaza kumukuramo rwa rugo rwacu yabashyiriye kugira ngo bamuhe umurongo ariko rero niho uzasanga n'ubundi gushyira umwana mu ishuri icya mbere bimushyize mu muryango mushya agiye kwiga kubana n'abandi nicyo gikomeye kuko ubundi yari ari mu rugo ari mu mico yanjye y'umuryango agiye kwiga bwa bupfura ari mu mico y'umuryango afite umuryango urimo bupfura uha uburezi bw'ibanze wa mwana umwigisha gukaraba oya ntukagira umwanda wagiraga bicana iyo umuntu mukuru aje bigenda bijya agera mu rugo ntabwo urimuka kugira ngo umuntu mukuru ice n'iki byose ibitse mu gitondo ukora ABCD ibyo yabihabwa nandi yabihabwa n'ishuri cyangwa n'umuryango uburezi bw'ibanze buhera mu rugo buhera rya rero buhera wa munsi uzatangira gushaka kurema wa mwana naho ngo buhera muri abana iminsi igihumbi oya muri abana kubitekerezaho muri abana iyo mudashyizemo ibitekerezo mubanze munabitegura ingaruka wa mwana zizamugeraho turacyari mu burezi ikayonza abayobozi babiri bishubi watawe muri yombi abayobozi babiri batawe muri yombi hano hari ifoto y'umusururu navuze umusururu Vincent ati uwo si umusururu ariko uriya ntagara umusururu reka agashira kaba karaho karyamye kasinziriye kariho uduhiza hejuru byajya bitandukanye nanjye ntago unuza ubundi icyo bita umusururu niwo bita ubushera ubundi ikinyarwanda kizwi cyane ni ubushera umusururu wagiyemo umusemburo no kigage nicyo kigage kiba kirimo icyo ni kigage rero kiba ni kigage kuko ubushera usanga n'ubundi buba butuje buri aho buriho uduhiza dukeya hejuru ariko iyo datangiye kuzana igifuro kuriya ushobora gusanga bashyizemo n'ikindi kintu urabona mu cyaro iyo benge bigage ubundi kigage cyanyacyo bafata ubushera bakabushigisha busanzwe noneho bwa bushera bakuramo icyo bita umuteke barabucanira hakazasigaramo agace gatoya gake cyane barabucanira mpaka hafi gukama bakagenda bakabushyira ahantu bagashyiramo ifu bagakoroga neza bakayivanga neza igashyiramo icyo bita inkirirahato inkirirahato murayizi kagafu gasigara imbere kagafu gasigaramo bavanze ibindi antera yatujyanye mu rwengero ariko urwego rwa riburgo noneho rero umva noneho wa musemburo niwo bazashyiramo cya kigage wakinywa ukikunkumura ariko ubushera uzabaza ati se ubundi abanyeshuri banywa ikigage abanyeshuri ntabwo bari kurwego kuko ikigage kirenze urwego rwabo urwego rero rwa ribu umuntu mukuru arakinywa akarenga umuntu buretse se gato ribu yataye muri yombi abayobozi b'ishuri harimo seri kasine umuyobozi w'ikigo saint christopher kayonza iribagiza benigne ushinzwe imyitwarire y'abanyeshuri animatrice ndetse na jean baptiste ushinzwe icungamutungo umuvugizi wa ribu aravuga ko abayobozi bafunzwe mu rwego rw'iperereza kugira ngo amenyekane icyateye urupfu rw'umwana n'abandi bakaba barwaye ahangaha ngo banyweye ikigage ni muwuhe murenge ubundi
Ni muri Kayonza. Ni muri Kayonza. Yego. Mu karere ka Kayonza umurenge wa Rwinkwavu. Rwinkwavu. Aha. Ya ya ya. Hano hano bigeze. Kayonza gera. Muzi Rwinkwavu mitarekereza ibindi. Mise mbyumva. Dare yo yose. Hazwi iki ko mwese muhavugiye rimwe? Kayonza hazwi umusuru. Rwinkwavu hazwi ibintu bibiri bikomeye. Aha. Hazwi ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Haziyo inzoga wa muntu uva gucukura amabuye ni bafite inganda zabo we ari kwinkwavu azinganda za kanya kavuga ibitaro bikomeye mu kavuga ikigage n'umusoro n'ibitaro wemba nayo ibintu bitatu bahereye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro wa muntu uve gucukura amabuye y'agaciro haziyo inganda zo bikorera za kanyanga cyane aho ngaho akabaye n'ibitaro bikomeye bya rwinkwavu aha rero ngo bafashwe bafashwe kubera ko hari umwana wapfuye ngo bafashwe kugira ngo hamenyekane icyateye urupfu rw'umwana n'abandi bakaba barwaye witabye Imana yajyanwe umubiri wajyanwe muri Rwanda Forensic Institute kugira ngo hakorwe isuzumwa abafashwe bafungiye kuri station ya Libya Mukarange na Fumbwe dosiye ngo ziracyategurwa ariko muri uretse Mukarange n'Ananuza hari abandi bagize ikibazo ehe hari abandi bari mu bitaro ni ikibazo rero none se ikigage kigera mu ishuri gute niki umuntu yakwibaza buriya ntabwo ari bihari ya gusa buriya ubihaye imana uzabaza bize mu seminari bagira ngo umuntu mu kigaji cy'ikimbandure oya se buriya kigira mu banyeshuri se eh uzabaza bize mu seminari bazakubwira bagira igihe cyo kumwe kigaji nasereka nkubaze iyo abantu bize muri interna nimugira umuntu wa fete ntuzi ko habaho umuntu wa fete uriya umuntu wa fete ntabwo njaho nize ntabwo twangaga fanta gusa twazanagamo n'akabyeri yabaga ari ugusirebura ibyo bintu reka mbaho urugero ariko mubihaye imana uburezi nakozemo ntabwo bategereza icyo gihe cyose uburezi nakozemo ikigo nakozemo namaze imyaka itandatu twagiraga fete z'abanyeshuri cyaraziraga ko hari ikintu kirimo umusemburo gikanagira mu kigo niyo umunyeshuri twamufata kuko twebwe byagendaga bite abana aho twari turi cyari ikigo kigira igishya tukirimo kubaka abana barapfumuraga ariko iyo kwibeshyaga tugasanga wazanye twari turi munuza nagiye gukoresha urundi rurimi bari mu gace ka Kanyanga nababwiraga ko imbagozi ba mu mutima wabo twari mu gace ka Kanyanga iyo habaga urugamba rukomerera ikintu gishobora gutuma nuko ibintu bisembuye ntibikwiye kujya mu ishuri ntabwo umuntu asobanura ikintu gituma mu kigo cy'ishuri hinjira ibintu oya nyine mu ishuri ibintu bitakora mu ishuri byakabaye kirazira kiraziririzwa kwinjiza ibintu bisembuye mu ishuri cyangwa ntago byari by'abanyeshuri byari bya abayobozi mu mashuri y'abihaye imana barabikora abagenda abanyeshuri abana bakajya kunywa kuri ibyo bigage byanduye kigage barakibaha ku meza reka da mashuri y'abihaye imana kigage barakibaha ku meza nyamuneka ibyo ntabwo ari buri gihe ariko bagira igihe cyo kukiba baguhakanye ariko ntago sinibaza ko ari byo ntabwo ari kuvuga ngo ntabwo ari byo ariko ngiye cyo nari nitangiyeho urugero nuko ahantu nize ku munsi wa fete rwose twazanaga inzoga zipfundikiye zisembuye ari mu ishuri hano mu Rwanda ahantu nize muri secondaire rwose nta nubwo ari kera ku butaka bw'u Rwanda ntabwo ari kera ntabwo ari kera hano mu Rwanda rwose urebe ngeho narindi ni mu cyo kigo ni oke ntumbwire izina muri kaminuza ni college ni ecole do ni ecole do ariko ni mu hano mu karere ka Rulindo gutya amba ngeho nakoreraga n'umunsi mukuru w'ababyeyi banywa gafanta kandi tukiri mu burezi ngo hari abigira abanyamahanga mu guhimba diplome magenda mu burezi ikomeje gufata indi ntera aha hano hantu twaba tugifite ibintu byo guhimba za diplome z'indyogo diplome z'indyogo high education council ivuga ko ibibazo bimaze iminsi byigaragaza harimo abantu bafite diplome z'impimbano cyangwa bajyanayo amanota amahimbano bashaka equivalence ngo bajye mu mirimo ibi bintu heke bivuze mugiye mu amanota yo hanze sasa ngo kugira ngo baguhe equivalence utagomba hari ibintu byinshi ugomba kwerekana byerekana ko wageze muri icyo gihugu no kuba ufite na permis de residence ugomba kuyitanga impamvu permis de residence bayisaba ni iki kuko ntabwo wajya kwiga mu kindi gihugu utatse uburenganzira bwo kugitura bwo kukibamo kuko ngo hari uwazanaga pasiporo irimo amakashe ibintu bagaragara babigira kubera ko uno munsi abantu kuko hari amashuri atanga yes niwarize online ariko hari igihe bajyayo iyo kondisiyo ndumva bagera igihe cyo kujya inshuti yanjye
Hamwe hanazwe ukamubaza bikamu ngo hari hariho bamwe baba barazicuriye barazicuze hamwe hanazwe ukamubaza bikamuyobera atanga urugero rw'umusaza wize muri science de l'education agiye kwa equivalence atanga amanota atari imisomo ry'igifaransa kandi ari cyo ashaka kwigisha abajijwe ishuri yizemo avuga ko iryigishwagamo n'umunyarwanda wigisha ubutabire batungurwa no gusanga amasomo avuze ko yigishijwe n'umunyarwanda adahuye n'ukuri magendo yabaye ni ihurizo mu burezi ubuzo w'ishami rya heke rishinzwe ireme mu burezi no kwemeza amasomo yigishwa muri kaminuza aravuga ko hari abantu bafite impamyabumenyi z'ikirenga z'impimbano bigisha cyangwa bakora mu mirimo itandukanye mu gihugu ibi ni ibiki imibare y'abafite impamyabumenyi z'ikirenga n'iz'icyiciro cya gatatu igenda yiyongera ariko hari abanenga ubushakashatsi bukorwa kuko budasohoka mu binyamakuru mpuzamahanga ndi kubwa imana akahamya ko mu gihe ababeshya ko bize bakomeza kwiyongera bizaba ibyago ku cyerekezo cy'igihugu ariko heke yakoranye na RIB bakatuvaniramo abantu bafite imizi impamyabumenyi z'impimbano ko hari abana n'abantu bafite impamyabumenyi originale ubumvishe nk'uwo muntu agiye kwigisha igifaransa nibyo bintu tuki tugitangira kwiga hambere bavuga ngo umuntu wize mu gihugu cy'abaturanyi araza akakubwira ati ngiye w'imibare ndayizi kandi nzino kwigisha ikinyarwanda kavuga ati nzino kwigisha ikinyarwanda kandi aribwo bwa mbere kigera mu Rwanda atarigeze yiga ikinyarwanda so tekereza nko umuntu ngagiye kwigisha igifaransa ariko mu bintu yize nta gifaransa kirimo abizi yakure ikintu yitwaje yitwaje ko ashobora kuba yarabaye mu gihugu gikoresha igifaransa akumva ko yakigisha kandi byo byatandukanye kure ndashobora kuba azi kukivuga abizi yakure barimo benshi bahimba diplome harya Vincent ntiwigeze wigira kurera oya ntago a degree ufite wigiye kure oya na yemerende ushobora gusanga ari n'icyo mu ishuri ndiga ndangiza amasomo yanjye mu barimo ni wabize icyo cya gatatu cya kaminuza ngo muri masters abenshi bigira kuyakure ama PhD cyane cyane ama PhD yes ngo mu myaka 10 ishize abize muri kaminuza zo hanze ngo abenshi bakoresheje yakure hari n'ugenda mu kuvuga ko yizi yakure akavuga ati nge babinyohererezaga kuri email no kuri WhatsApp atubwo se sinize kandi ntatinye kuvuga ko ari engineer kabuhariwe yizi bya laboratory byo kwa muganga cyangwa se igiforomo heki kavuga ko ari ikibazo gikomeye kandi ko kiri mu nzego zose eye cyane cyane kuri masters ariko kuri masters niho hari ikibazo gikomeye tekereza umuntu yize laboratory yize ubuganga yabyize online imagine ni ikibazo gikomeye cyangwa icyo kintu umuntu aravuga ati nge nize online nize buriya bizasaba kujya muri gukora okay well ibyo si kwiga online simbyanze ariko hagombye kuba hari ikigo kiri muri icyo gihugu gikora niyo kaminuza niba warize laboratory ukagiye gukora yo pratique kandi bakaguha amanota yawe akaba ari bagakorana niba uri umuganga urimo kwiga hari amasomo basoma mu bitabo ariko hari kaminuza yaho yigisha ubuganga cyangwa ikibazo nk'umuntu wize electrical engineering akaba afite akazi muri reg avuga ati njewe mfite masters muri ibi ngibi nkora naize online masters washyira question mark ariko ngo yize nkuko twigaga kera twigaga physics utazi laboratory kwisa yego babyega mu magambo shimu utazi ko laboratory isa ubwo nabasaga uyu munsi nagarewe tugeze uyu munsi wa tugeze kuko uwo mwangaze ku supervising installation yakorewe muri no nyubako yarabyize online mwa kabyara uwo muntu urumva azamenye ibyari byo tekereza nawe icyo kintu masters muri electrical engineering ari ibintu buri ari ibintu online byo twakwita nko ubumenyi rusange ngira ngo hari ubumenyi rusange niba ari bijyanye n'imibereho ya muntu ushobora kwiga byo uzasoma ariko hari ibindi bisaba ko akabuno kajya kuri intebe amaso akajya kuri mwarimu n'ubumenyi ngiro nuko iyo ubumenyi ngiro ntabwo wabwigira online kumuyaga mu magambo gusa ni bishoboka ntabwo nibyo ariko se ubu niba tuvugira ireme ry'uburezi mubona ibyo ngibyo bitari mu yene n'abashoramari baza mu gihugu bakeneye manpower cyangwa bakeneye ubumenyi bw'abantu
ubona bitazaba ikibazo uzakibazo gikomeye aba bantu urumva nimbo barize masters sibyo aba nibo bari kwigisha muri mu makaminuza yacu uvanga uyu uyu muntu wize muri ubwo buryo udafite bwa bumenyi koko ngiro y'ibyo ari kwigisha niwe uri kuza akigisha wa mwana wacu uri kugira tekereza umusaruro tuzakuramo muri ngiye umusaruro tuzakura muri jyareme y'uburezi jya umusaruro tuzakuramo reka tugaruke muri kaminuza kuko iyo wabonye masters ntuzajya kwigisha amashuri abanza ntuzajya kwigisha amashuri yisumbuye uzajya kwigisha muri kaminuza noneho bya bindi wabonye nibyigiye gutanga muri kaminuza mukomoze kuri iyi foto hari umwarimu tugeze kugira nyine ni ikorana buhanga nyine bigiye mu ikorana buhanga nyine ubu umuntu ashaka ko yarize online nyine uri umu injiniya wubatse no muhanda cyangwa se wubatse muri iyo foto uyikuye nimba ari inzu umuntu wayubatse yize online ni impamvu no ibi bintu ntabwo byoroshye murebe ino foto niba muzima mu mujyi wa Kigali hano hejuru murabona isoko rya Nyarugenge nuvuga ngo hasi ni cyahafi aho ni mu cyahafi yeso nuvuga ngo uyu ni umuhanda ushobora gukoreshwa n'imodoka zagomba kunyura hano mu gakinjiro aho kahoze hano bazi devie kubera ko ari nyinshi cyangwa se kubera ko reba howo ipakiye nuza groupe score cyahafi reba howo agatunguka mu biryo yego reba howo ipakiye inyuze ku muhanda umeze gutya impamvu reba runo rukuta reba runo rukuta ni laterite namabuye na sima imodoka nihanyura ipakiye umuturage uri hano tugiye kwanza turebe muri duke narumye ko topography nigeze kureba aho kera yego niba ko uriya muntu ahantu uriya muhanda unyuze n'uburyo bubatse yego ntago uri ku rwego rwo gutwara kugenda mu imodoka antere ikindi cyakabiri imodoka nini none nini ikindi cyakabiri uryo gwo kubaka umuhanda ugombye kubanza kureba ubuhaname bw'umusozi kureba ubwo buhaname bw'umusozi umusozi uhaye icyo ubuhaname byose ni ubumenyi umuntu afite icyo ushaka kuvuga rero ni iki dore ibi nabyo bibaye muri kino cyumweru muri iki cyumweru turimo abantu barenga 70 bari dukiwe n'umuhanda n'abandi ubasiga mu manegeka ni mu mudugudu w'ubukorikori mu murenge wa Gitega muri Nyarugenge urabona ko munsi harimo hari amazu urabona ko hano ni mu Gitega inzu ziri munsi y'umuhanda uru rukuta nta beto zakagombye kujyamo ferabeto yego ferabeto zonyine se ubwo zifatana n'aya mabuye n'uburyo hagomba kubakwa hagombye kuba ari ahantu azikorera uriya musozi nuko ikora umusozi ko ntabwo zikora umuhanda gusa kuko ni umusozi wakase kugira ngo abantu babone aho banyura nuko ko hagombye kujyamo inkuta zifite ubushobozi bwo kwikorera umusozi uko byubatse mu mbavu z'umusozi uko ubibona reba urebeye ku gice cya ruguru y'umuhanda urabonamo beto inkuta zirimo beto ubona kukepfo y'umuhanda ntabatabikoze iri yasa ni beto buriho biba beto ryari oya ntabwo biba beto ari uko wafashe sima ngo uvange n'amabuye gusa no n'amabuye agombye kuba harimo amafera beto azifashe kandi aziri izo ndi kuvuga mu ino mirongo ntabwo ubona se n'uburyo sima n'uburyo bavanga sima butandukanye n'uburyo uvanga sima wubakisha ariko ndabona mu ruguru umuhanda ndabona fera beto yes kuba zirimo zifite ntabwo ubona inkingi zigiye ariko hepfo y'umuhanda siko bimeze zifite umubyimba wa kangahe hano rero umujyi wa Kigali ndi kwibaza ngo twisanze gute supervision y'umujyi itavuga ngo munsi y'umuhanda mwaratubeshye kugeza aho biridukiye ariko biriya birimo kugwa hari amajwi yasohotse umuturage nimba bati kandi babwiye ko ibintu bizabagwira umuturage abyivugiye hari amajwi yaciyeho ikibazo cy'ingurane kiri ukwacyo kuko hano hari abaturage bavuga ko bari guhabwa ingurane idahwanye n'ibyo bangirijwe sibyo ariko twe twibande ku ikibazo cy'ingurane hariya ku kibara kubara ingurane hariya ntabwo byoroshye ntabwo bizora kuko ntabwo ndi umuvugizi w'umujyi wa Kigali ariko nuko ko birasaba abahanga basaba kwanza guhabwa ingurane kuki batigeze bimura ibyangombwa n'iki kuki batigeze bimura uno muntu ntago mubona ruhurura imanura amazi ntago uri umuntu gusa antere ntago mubona ruhurura iri hano hanyuma imanura amazi yego hano ntago hari inyubako ihari nuko ko ubundi ntago zihari ubundi kuri ruhurura cy'abantu batabavanye mu busimu ubundi kuri ruhurura ntarugo wagombye kubaka muri metro ngo ari ziri munsi 10 20 mu byaho ntabwo ubundi ruhurura wagombye kubibaka hejuru kuko isaha n'isaha ishobora kuzana ibyayo reba iyo nzu iriho munsi y'umuhanda hano hepfo yagwiriwe n'itaka
ubu ntago no muntu bari kumuvanamo mbere uriya muntu yabuye ko yaravuye mu kiti uyu nguye yavugaga antere yavugaga ati numvisha amajwi abantu bavuga ati ariko ibintu nene babwiye ko bizagwa urumva ibi bagakwe kuba barabikumiriye mbere nimbo umuntu koko bigaragara ko ari munsi neza y'umuhanda gutya inzu icometse munsi y'umuhanda uriya muntu ubundi wamuhaye cyangwa cyo kubaka ninde ninde muntu wamuhaye cyangwa cyo kubaka no uyu nguye yubatse inzu ni ya kera biragaragara nibinza ari ya kera rero zo mu gitega za kera nibinza ari ya kera ubatse umuhanda yagomba kuba ashaka kuzakanyuza umuhanda neza hejuru y'inzu nta za metero zigenwa ariko kuvuga abo baturage ntimuvuge ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwemere ko umuhanda utangira gukoreshwa utangira gukoreshwa ubuyobozi bwa vision y'ingineering wemeye ko amabuye bayazamura gutya ikibazo kiri nta byuma bya beto aho niho twari bugaruka aho niho twari bugaruka yego turagaruka kuba engineer b'umujyi wa Kigali kuko nibo batanga uburenganzira kugira ngo umuntu yubake abandi banakurikirana ibikorwa yes bagombye kwanza kureba nkawe engineer w'umujyi uyu muhanda urubakwa kuburyo ntangara kuzateza kuko ndimo kubaka inzira zikemura ibibazo by'abaturage ntagara zibateza ibindi kuko nawe hari ibisobanuro yagombye kutangaho reka turebe iyo foto anyihangane sindi kumushyira mu kaga biriya byose hano hantu hari sima muri kubonamo kombo n'igitaka n'amabuye yes nuko ko ya sima bakoresheje bizagenda bite iyo ufashe umucanga ugashyiramo isima nkeya urimo kuyiba kaga sima umucanga uzakamira nukamira zasigara mucanga wonyine izi ni inkuru rero ziri kugenda zivugwa mu cyumweru hari ibindi bivugwa muri Afrika mwumva tutavuzeho muri Afrika yego ko tugiye kwambuka kubera ko abayobozi benshi ba Afrika bari baku yego ndumva byinshi nubundi ni byabereye hariya benshi ikinshasa hari imyigaragambyo ari abantu batari gushaka ko constitution ihinduka bari kugenda bafungwa ikinshasa byo biriya usorongo Kinshasa yo biriya ari umuntu ejo twati mu Rwanda yatera urwenya yego ati buri rero Kinshasa bagira ikintu gikomeye cyane bagira ibintu bazi kubyaza umusaruro ariko mu makosa ati buriya iriya constitution irimo umufuko ubyimbye yego ku buryo kuyihindura abafite ububasha buyihindura ati buriya ubuzima bwahindutse nabo kuyihindura bijyana no guhindura ubuzima oya kugira ngo ihinduke ni uko ubuzima bwabo bubanza guhinduka ubwo niki bavuga ko kiriya gihugu ruswa ifite imbaraga kandi ikomeye ku buryo abafite ububasha bose bagira ikintu bahengekerwa kugira ngo bijye mu bikorwa byagenda kose ariko hari baba babirwanya bo ababirwanya nabo hari na yenda ni twakomeza gato no kuri iriya myigaragambyo yabereye muri Mozambique byifasha bite muri kino cyumweru iki gihari nuko kugeza ubu ngubu biracyakomeje ariko bitari cyane nkuko byatangiye bisa n'ibyagabanyije ubukana n'ibyacubyeho gato ariko nubundi still byo basabaga biracyari bya bindi nubundi nuko usibye ko nk'abanyarwanda uyu munsi muri iki cyumweru ntabwo twongeye kumva abanyarwanda bavuga bati turimo turasenyerwa barimo baradusahura nk'uko nk'abafite ibikorwa bafite amaduka bafite ibikorwa nk'ibyo by'ubucuruzi ntabwo muri iki cyumweru bongeye kugaragaza ko barimo guhohoterwa nk'uko byari bimeze hari abantu baba bari inyuma y'imyigaragambyo naho nagiye kugaruka burya nta muntu nta muturage yuka mu gitondo ngo ajye mu muhanda bishoboka hari ubu wa mukongo reka muturage nko muri ibi bihugu bya Afurika bishoboka nubwo byaba n'ahandi ahandi ho abaturage barabyoruganiza bigashoboka abaturage barabyoruganiza ariko mu burenganzira bw'isi ko birashoboka abaturage barabyuka bakabitegura bakandikirana kuri WhatsApp batejo mu gitondo tujye mu mihanda twambaye ubusa bigakunda wagira ngo biterwa n'umuturage ubonetse wese bya Afurika reka da buriya umuntu ushobora gutegura imyigaragambyo yaba mu bihugu bya Afurika yaba mu bihugu byateye imbere nuvuga ari kumvikana apa nuvuga ari kiga ufite umuntu ufite imbaraga ubiri imbere nari yari nuza muri ya myigaragambyo bakoze bari abaturage ubwabo ntagara bishuye imyigaragambyo ubwo hari undi muntu ushaka support ushaka abantu inyuma ye bamukurikira kandi ntabwo ibihugu byacu bya Afurika urabizi buriya kuba abanyarwanda bariya ntabwo biri gusa njye nuko ndimo kubitekereza mu mitekerereze yanjye kuko iyi Afurika hagati turimo hari aho tugendera ku magi yego hari aho tugendera ku magi ushaka kugira ngo tubane n'abandi ibingibi bigende gutya ariko hari n'abashaka byanze bikunze hari uwo yumva atagushakira amahoro rutyo ari n'umuturanyi mu gihe ugira ukumva akakwima inzira ku mbaraga kandi ahandi wanyura byanze bikunze ukajya kwitabaza amategeko byanze bikunze imyigaragambyo
tageti yayo ya mbere ore ko iyaje ntabwo yaje ireba ubutegetsi cyane ubwo yaje irimo kureba umunyarwanda hari ugatangira kwibaza uyu munyarwanda afana iki n'ubutegetsi yego ko yakabaye ireba ubutegetsi n'imo kureba abandi ikirimo cyiza cyabaye buriya nuko n'umundi urumva igihugu cyahise gitabara kigaragaza posisi yacyo abasirikare b'u Rwanda aho bari urumva bari batangiye gushyamo ngo harimo n'abasirikare b'u Rwanda tujya kuri stade amahoro ku mugoroba wejo ko wikanze Amavubi yatsindiwe na Libya kuri stade amahoro igitego kimwe ku busa kuri zero mu mukino w'umunsi wa gatanu wo gushaka itike y'igikombe cy'Afrika kizere cyo kugikina kirayoyoka imbere y'abafana benshi narindimo urabo bafana benshi bari kuvuga waruhari bo ntakubeshye ntabwo ejo nari nagiye muri stade ngiye mu kazi aha ejo rwose wari umunsi wanjye w'ikiruhuko nari nagiye ngiye gufana abandi rwose yego nari nagiye ngiye gufana nk'abandi nuko stade yari yuzuye byibura yari yuzuye rwose ntabwo ari ijana ku ijana ariko yari yuzuye nko kuri 90% ku ijana yari yuzuye kabisa stade amahoro ni mugoroba yari yuzuye neza ariko stade 90% by'abafana bayuzuye ni ukuvuga ngo abafana bose batashye nyine bababaye uko ngo kuri kubyumva ni ukuvuga ngo twatashye tubabaye reka nanjye nishyiremo ko ntabwo nari nagiye ngiye mu narindi kwirebero ahantu nitegeye umujyi wa Kigali nasohotse ndareba nubwo nta makuru narindi gukurikirana ndavuga ni Kigali nibituje nibicecetse Amavubi nta byishimo urumva twaye tutegereje ko na Bene itsindwa na Nigeria birangira zinganyije ariko kunganya uko biri kose nanone biracyarimo favor yacu kuko ni dutsinda Nigeria Bene Libika itsinda n'ubundi still tuzajya mu gikombe cya Afrika cy'ibihugu ariko ni nyine urumva igihe cyose ubu ufite iyo ntuza ngo munsindire tutangiye gukina makanya ubu kiri kuri ako kantu ko kuvuga ngo kanaka nansindira kanaka n'ubundi nta garanti bari yacu yakomeje ace ko ayikurikiye byapfiriye ninde watumye insinzi idataye i Kigali tuvuga ngo ninde atumye insinzi idataye i Kigali kuriya abanyeshuri hari igihe twajyaga tubishyura nk'umutoza bugacya twese tuvuga ngo umutoza niyegure uzi umutoza kuntu nyuma yavuze muri press conference yavuze ati erega mwebwe niba mufite ikibazo cy'uko ngiyewe ntari gutsinda hari igihe muzagira amahirwe mubona umutoza wigisha abakinnyi banyu gutsinda igitego oya ni iyo mvugo yakoresheje yo kwambaza nkwereke buriya ikintu kirimo gikomeye reka ngaruke mu burezi iyo abanyeshuri batsinzwe burya batsinzwe umwarimu yego cyane ubwo umwarimu ni umwarimu niwe wagombye kwibaza umwarimu ntabwo ari umutoza buriya wenyine umwarimu ni kuko ariko nanone rwa farazamo na ministeri ya sport ni tureba umwarimu ntabwo ari ministeri tuwe tuyiretse ariko muzi ko ntabwo njya buriya nivanga reka ministeri tuwe tuyiretse sinjye nivanga mu bya football cyane wa mugani wa wondo uvuga ngo sinjye nivanga mu bya politique bya politique cyane ariko ari umutoza twigeze gushushubikanya tumwirukana ntiyajya kuri arazaza mu gihugu cy'abaturanyi hano hafi kandi aragurukora tu aha aho ningiye kugaruka yego buriya iyo abanyeshuri batsinzwe umuntu wa mbere watsinzwe n'umwarimu nabihagaraye ijana ku ijana kuko igihari ni ukufata aba bana baguhaye abana iki badafite ni ubumenyi ariko ubwenge barabufite cyane buri wese ubwenge arabuvukana ariko ko ari imyaka football mu Rwanda yabagamo idaje ndaje buretse gato yewe narebye umupira buretse umupira wawurebye umwanya nawurebye mu kibuga wabonaga iyo kipe tuyirusha umva niho ngiye kugaruka umutoza niho ngiye kugaruka bari kuyitsinda oya niho ngiye kugaruka urumva buri kintu kirimo gikomeye icyo kwicaka bavuga ngo bazashake batera mu izamu yego eh wagize ngo se ushinzwe iki urakoze umutoza bamushyize kubera iki umutoza asa na mwarimu uri imbere y'abanyeshuri mwarimu urya ku ishuri cyakora uza kubeshya ngo ndi mwarimu byavuye mu giswahili barabyemeza baba kuri mwenyerimu muri umunyabwenge yego ariko ntuzibeshye kurusha abantu ubwenge ntibishoboka kuko wigisha abana bagusoma mu bwonko uzasanga hari n'abana babwira mwarimu ati wapi bugiye babwira umuyobozi w'ikigo ati mwarimu ntitse mushaka cyane kuko bagushyize ku munzani barakureba nubwo ko kuba avuga ngo abakinnyi beza mu kibuga kuki ubwo bwiza butajya mu izamu ariko muri South Africa hari ishuri dufite ryitoza rihugura abatoza b'ama club nk'aya ngaya akomeye abafata ntuza ni trainings zisanzwe ni trainings zisanzwe ni trainings zisanzwe i burayi se birahaba
kuburyo umuntu agenda kiga kuba coach we. Yes. Bari barabyiga. Ariko naho ntabwo bari ishuri nyashuri uzagenda. Urabyiga bakagiye cyo kugenda bakabakinye. Ariko bakaje mu giciro bitandukanye. Noneho rero ikintu kimwe gikomeye hariya nuko ko coach afite abakinnyi. Inshingano ye nukubaremamo ubushobozi abakinnyi bafite. Niba uyu munsi ari wowe uhamagara. Uremamo umuntu ubushobozi gute niba ntabwo afite. Umuntu nta bushobozi afite ubushobozi uraburema. Kuko njyewe iyo bampaye abakinnyi buri mukinnyi wese ngomba kumumenya guhera ku ino ry'igikumwe kugeza ku musatsi. Akahezo wari uri muri stade wabonye byapfiriye. Bo nibyo yararimo avuga ati buriya iyo abanyeshuri batsinzwe n'umwarimu ubutsinzwe mbere na mbere urumva nge uko nabibonye. Yego. Ntabwo ndi impuguke cyane mu bintu bya football cyangwa se sport muri rusange ariko nabibonye nabonaga vraiment equipe turayirusha. Rwose urebye position kumwe aba equipe yitwara mu kibuga ihagaze. Ihagaze. Libya twayirushaga. Ariko urumva habuze cya kintu navuga cyo gutera mu izamu. Ntabwo abuze cyo gutera mu izamu. Ikintu cyabuze ni iki? Ari ikintu kibije. Bakinaga imibare. Oya ari ikintu cyabuze gikomeye. Bakinaga imibare. Ari ikintu cyabuze gikomeye. Bashaka kunganya se? Bashaka gutsinda. Oya ikintu cyabuze gikomeye ni iki niki? Kumenya kubyaza amahirwe umusaruro. Yego. Kumenya kubyaza amahirwe umusaruro. Kuko handi kuri finisaje. Inshuro abakinnyi bageze imbere y'izamu. Uburyo bari bafite umupira mu kibuga ayo ni amahirwe arusha ibarusha Garibia icyari gisigaye n'ukumenya ko yabyaza umusaruro. Nuvuga ngo kumenya ko yabyaza umusaruro biri kuri ndere. Libya igeze yo rimwe. Kumenya ko yabyaza umusaruro biri kuri nde. Kumenya ko yabyaza umusaruro biri kuri organizer. Umenye ukuntu arabahagarika mu kibuga araba. Umenye ngo uyu ufite amahirwe uri imbere y'izamu. Nugera imbere y'izamu niki uzahita utekereza. Kuko umukinnyi ugeze imbere y'izamu nibura ubwonko bwe mu masogonda make ugombye kuba gwahindukira inshuro zirenga 10 buri mu gutekereza cyo gukora ako kanya niki ngiye gukora ibyo byose yagombye kubiremamo abakinnyi uragiyegeze niki uzakogeza imbere y'izamu kumenya gutekereza vuba igikomba gukorwa bitewe naho ugeze nihe urahagarara nubona umukinnyi wawe ugomba kuguhereza umupira awufite ibyo bintu uko bahagarara uko icyo batekereza ubona ataburamo n'ishyaka ry'abakinnyi uko ndibuka muri za 2004 igihe Rwanda rwajyaga muri apana cyane muri Afcon wabonaga hari ishyaka mu kibuga yewe n'abafana twajyaga ku kibuga twagendaga tuvuga tuti amavubi arabikora kandi koko akabikora mubona hataburamo n'ishyaka ry'abakinnyi icyo gihe kandi dufitemo yewe n'abanyamahanga batari bake yenda dushobora kwiyega na tirorize yego so icyo kintu rero nibaza ko kibura pe icyo kintu cy'ishyaka ry'abakinnyi icyo nashaka kugarukaho nuko abatoza ntago twavuga ngo tubonye umutoza uyu munsi ubusa tumaze guhinduranya abatoza bangahe kangahe inshuro zingahe njye bareka nkubwira iki nta musaruro baraduha Nuko ikintu cy'ishyaka cyane. Kuko wowe waruvuze ngo byose biterwa n'umutoza. Niwe ubazwa niwe nyiri cy'umushinga. Uyu araza akaba mubi. Nuza unukurikiye akaba mubi. Aho niho hari ikibazo. Ibyo bya development reka twere kubijyaho cyane ariko turebe ibiri ubu ngubu. Uvuze ku kintu cy'ishyaka. Buriya nuganira n'umukinnyi, sibyo? Ni kimwe n'undi muntu wari wese nta kuntu wajya mu kibuga ubona ibihumbi 40 hafi 42 bikuri inyuma byuzuye bizengutse stade nguna ndego kugira ishyaka uzi ko ibyo bihumbi 40 biri aho ngaho icyo bashaka na amanota 3 ni insinzi nicyo kintu cyonyine cyabashimisha ndagira ngo ngiye nagiye ejo nanyuze gucya muri dressing room abakinnyi bagiye kujya mu kibuga baririmba ngo buryo umugabo nusohoze ubutumwa nyine ubona buri wese mu mutima ikintu ari gutekereza nabashije gusoma mu mitima ya bamwe abitwa ba Muhire Kevin ba Manzi Thierry wabonaga baririmba gucya ariko buri wese arimo avuga ati mana mfashe koko mbona no manota 3 ishyaka baba barifite ahubwo wenda bwa bushobozi ubuye bwa bushobozi bimba ruwo ikintu igihugu cyabahaye byose erege buriya ko kugera imbere y'izamu nyinuka ubuye bushobozi mutoza ni shaka kubakina ariko yego ndabyumva baba barifite ishyaka ryo baba barifite reka tubande turebe buriya gutoza ni kimwe icya kabiri mujye ko umutoza inshingano afite ni uguhuza umukino w'abantu bavuye mu makipe atandukanye nicyo kintu kimwe gikomeye Ongera kabana afite n'igihe gitoya. Oya ntabwo ari gitoya.
urumva nk'aba banyamahanga ubuse waguha abantu bazi kwandika wamera nk'urimo kwigisha kwandika mbo ariko uko byagenda kose uko byagenda kose aho natangira aho natangirira araba haruwabazi yarize hangaha bigisha kwandika muri ubu buryo hano undi bahera hano umutozana byose umutozana gafite igihe gitoya icya igikomeye ni coordination y'umukino n'ukumenya guhuza umukino n'ukumenya ibi byose biragaruka mu gutegura abana bakiri bato niho ruzingiye kugira ngo tubone impano aba bakinnyi bacu bageze ngo benshi ntibatangiye ari bato batangire muri zira proje za isonga abenshi bari muri nasonga abari abana bagiye mu gikombe cy'isi 2011 abenshi abo bose wabonaga ari abana bafite impano bakinaga ku rwego mpuzamahanga ariko ukabona ko abana bafite umupira pe gutegura abana bakiri bato rero nibyo mbona bizaduha nibyo birategura pe kandi segura mbere hasi barategura no kugira shampiyona ikomeye ubwo ikintu kirimo gikomeye ni iki rero kugira shampiyona ikomeye cyo kintu cy'igorosoro gikomeye cyane kuko dufite shampiyona ikomeye kugira ngo tuzagire umusaruro bitange biragoye kuko abana bacu benshi bajya hanze ase iyo bagiye hanze baraza bagahuza umukino cyangwa duhamagara abakinnyi usanga benshi bari ku mwanya umwe bazagonera ku mwanya umwe ba professionnels bacu bavuye mu equipe yo hanze usanga badufasha cyane baradufasha cyane usanga nibo bakomeza ikipe niko navuga bo nabare bari lokale basanzwe bakina mu club ya hano imbere mu gihugu nawe ubona nta kibazo ariko bano bavuye hanze vraiment baradufasha club zacu zikuruhe rwego cyo ndifashe zari ako nibo bisasengura cyane baza baraza kuba ikirimo gikomeye cyane umutoza agomba kugira ibyo abazwa nibyo biri mu nshingano ye kuko icyamuzanye no gutsinda ntabwo yaje gutsinda urakoze cyane tegura nabo bakagira ibyo abakoze birumvikana ko ari byinshi amavubi tuyitegerejeho itegereje ibyishimo turitegereje intsinzi izi mpaka mwumva muri studio nyine ni ukubera ko insinzi itabonetse muri arakanikari gakomeye cyane ubugenda abakinnyi bakeneye ibiganiro bagenda kuganizwa bakeneye kubakwamo icyo twakwita patriotisme gukura igihugu cyawe igihugu cyawe ugiye gukina ariko muri rendera ry'igihugu urebye abantu byamubabaje cyane cyane urubyiruko ukuntu abarebaga bafite inyota birukanka ubona n'imvura igiye kugwa birukanka bajya kuri stade twambuge muri leta zunze ubumwe za Amerika aho uyu mugabo Donald Trump nyuma y'icyumweru atsinze amatora mu bintu bya mbere agiye gukora ari ukwirukana bimukira niyo gahunda ya mbere cyangwa iya mbere byari gushyiraho guverinoma n'abayobozi guverinoma ariko bagahita bazi impamvu umuyobozi wa mbere yashyizeho n'ushinzwe n'ufite izo nshingano mu bayobozi yashyizeho nubwo wenda ataratangira inshingano ze azazitangira nyuma yo kurahira ku tariki 20 z'ukwa mbere uwo yabanje gushyiraho n'ufite mu nshingano icyo bahise basomanya icyo bahise basoma akijya ku buyobozi muri manda ye ya mbere muri Amerika hagiye hagaragara brigade zirukankanaga imigranti abimukira mu muhanda bakabayora ababyeyi bagatandukanywa n'abana bamwe bakoherezwa abandi bagasigara hano yavuze ati ntago tuzabikora nka kwa kundi twabikoraga ntago tuzashyiramo abasirikare ariko bimukira ngiye kongera mbakubita umweyo hari n'abamusabye ngo kuri ino nshuro ntago nzakoresha abasirikare hari n'abamusabye guhera kuri Elon Musk umwe mukira kandi ari ugiye kumufata anyway Donald Trump aratowe enter yes ntago byagutunguye turibonuza turi mu kiragano gishya ishinge niko nabyise kuko ndabyita ikiragano gishya ndimo kwihuza na manda ye ya mbere yarangiye kandi n'ubundi intero yari afite ni intero n'interuro yari afite yo kongera kuvuka kwa Amerika bushya kuvuga kwa Amerika bushya kwigira igihangange nuko ko Donald Trump njye mubona mu kubanza gusa nkubaka Amerika kugira ngo ibe nka ya Amerika ya kera abantu bose babona bakadagadwa si Amerika izagaruka ya Amerika Trump mu myaka ine Trump ntabwo yayigarura ntabwo bishoboka ntabwo yayigarura niyo wamuha 30 ushingiye kuri Vincent uzi impamvu ko urumva ushize uretse gato numve Vincent impamvu avuga ngo umuhaye 30 ntiyayigarura ubuse manda ntiyayoboye manda y'imyaka ine yego ibyo yavuze kubimukira imyaka ine ni uko nyine imyaka ine iba ari mike ibiri ubukishakisha yes uriya umwaka wa mbere umwaka wa mbere cy'umwana yo kwiburukana abimukira ntiyavuze kubaka urukuta yego
rwamunanije iki yabuze amafaranga ni imyaka 4 yabaye mito kuri iki bitera niki iyo urebye umwaka wa mbere burya nawe abasa nkuri mu ishuri hari byinshi barimo ko oya nibiri ibiri burya bakishakira oya bureka tufata umwaka wa kuko imyaka 4 se nibwo batangiye kwibona no ubaka gatangira ngo hari n'abavuga 5 kubukishakira dufashe imyaka 4 nk'umuntu wari mu gihugu ukurikira doze ko ajya kwiyamariza kuba perezida ngo wari perezidiye barakubama ngo aramuzuguye ngo yatsijambo mu nama yatumiye abakire abaherwa muri Amerika ngo yatsijambo ari mwe batari kubundi kuba perezida bisaba iki baramubwira tuzi ko nshobora kuba perezida nange ndagiye noneho umwaka wa mbere afite challenge yo kubanda kureba mu myaka ine harya nagiye kuyobozi niki nakoze ibyo nagezeho nibi nibi nyuma yange nibi kini bihe bibazo birimo ubu mwaka ni bande tuzakora iyi niyo manda yemerewe kwiyamamaza yonyine iyo nyina arimo umwaka uburire ntabwo azagaruka umwaka uburire keretse aramutse akoresha imbaraga amafaranga afite agahindura itegeko nshinga umwaka wa kabiri azatangira gushyira mu bikorwa ibyo yiyemeje arimo no kureba abantu barimo gukora neza barimo kunkorera neza challenge ifite nizi umwaka wa gatatu ategura amatora umwaka wa kanagenda ikintu gikomeye yavuze ngo ntago ibyo arimo arota byo kuvuga ngo yagira Amerika cya gihangange cya gihugu abantu bumvaga bakadagadwa nuko uyu yabihereye avuga ngo turi mu kiragano gishya ibyo bihugu uvuga uza bizabona Amerika bikadagadwa nabyo bifite uburyo biri kwiyubaka kuvanga ngo nabyo byariyubatse bitandukanye nuko byari bimeze mu myaka yashize uyu munsi turi mu isi ikoranabuhanga ibihugu byose bifite access kuri iryo koranabuhanga rero ntabwo uzavuga ngo uzakanga Afurika nk'uko wayikanze mu binyejana bishize kuko nayo uyu cyangwa kanga ubushinwa amaso yarahumutse ariko Rwanda Trump mwemera Afurika ntabwo igihumye irareba uyu munsi Rwanda Trump mwemera mu gihe muri Rwanda Trump mwemera mu ruhe yahaye Afurika kumenya gutekereza kuko Afrika sa nk'uwayijugunye ku ruhande abantu barica ati eh ariko reka dufate urugero ku Rwanda badukuye muri ago wabyagenze bite ibwo izi nganda zo mu gihugu zubatswe ngo cagwa twaze twishaka kambe bisubiza twatangiye gukora imyenda mishya twatangiye kukwambara imyenda mishya ubu yo turi kwa itibona irindi soko rishya mu Bushinwa twavuye muri ago wa abaturanye nabo bati turabakane ntawe muzajya dushaka ibisubizo sasa tugiye kwitekerezaho ubu rero nuko nibura turi gukora kubera kuva muri ago wa iri kujya gucuruzwa no muri Amerika none yaduhaye umwanya ni umwanya wo kugira ngo ahubwo yatanze umwanya wo kugira ngo abantu bitekereze ubwabo bashaka ibisubizo bafungura amaso n'iyi manda ye igiye gutuma ibihugu byinshi kuko ubu niho batangiye kwerekera aragarutse buri wese bakuba agiye gukora iki dutangiye twishakira ibisubizo sasa ku buryo azashiduka Amerika uyu munsi bakuba dukora iki mu masoko yose ko yagiye ubuse ntuzasanga mu Rwanda hari uruganda rutanga imyenda muri Amerika genda icyo nashaka kubaza iyo turebye uyu mugabo twavuga ko izi ntambara zose zihari zaba iziri Ukraine n'intambara mu burasirazuba bwo hagati twavuga ko aje kuzishyiraho akadomo dukurikije imyitwarire ye cyangwa se bavuga ko ari umuntu utari atakunda intambara nkurikije imyitwarire ya Trump intambara y'Urusiya na Ukraine yamenetsemo amazi intambara ya Isiraheli n'ibihugu bituranye by'Abarabu umuriro uraka kurushaho kuko Isiraheli na Amerika ni nk'uko intoki ziri ku kiganza nuko rero gutsindwa kwa Isiraheli ni ugutsindwa kwa Amerika cyane gutsindwa kwa Amerika ariko kuvuga ngo Uburusiya na Ukraine atari aba perezida umunyamakuru ugeze kumubaza intambara y'ubusirita na Ukraine itangiye nabwo atari ko se excellence president kuba kimwita n'ubundi ati president niko umunyamakuru yamwise ati iyi ntambara y'uba perezida intambara y'Uburusiya na Ukraine yari kuba ati ngenda kuvuga ntabwo yari kuba iyo ntambara ntabwo byari kugera bite Uburusiya icyo bushaka nari kugiha ntambara ntabwo ari kuba ikibaye nibone Ukraine yabangamira Uburusiya kubera mu bantu bashimiye mbere Trump harimo na minisitiri w'intebe wa Isiraheli sasa niwe wa mbere uribuka ko bataranajya no mu matora yahuye na Netanyahu baraganira kandi numva yari umukandida yari ataraba na perezida ngo inkuru Washington Post ifite iravuga ko Isiraheli yateguye agahenge kuri Libani nk'impano ku gutorwa kwa Donald Trump nk'impano ku gutorwa kwa Donald Trump. Umba ako kantu karimo impano ku gutorwa ako kantu karimo ibanga rikomeye cyane.
Rwanda karimo ibanga rikomeye cyane gute. Libani ishobora kwibeshya ko bayihaye agahenge. Ahubwo ari uburyo bwo kujya gutegura igitero gishya. Nk'impano ku gutorwa kwa Donald Trump. Ubona ko babonye noneho. Ni uburyo njye ndabibonamo amayeri yo gutegura igitero gishya gishobora kujya muri Libani. Ahubwo gishobora kuza ari simusi. Abandi bakirara bati batanze agahenge n'iki byose. Ariko ari umwanya wo gutegura igitero simusiga. Nibaza ko hari ikiganiro Netanyahu yagiranye na Trump akimara gutorwa. Nibaza ko yenda birimo mu byo bavuganye byo gutanga gahenge kugira ngo n'imfashanyo zishobore kugera kuri bariya abantu bakuwe mu byabo. So nibaza ko rero ayo mpamvu ngira ngo bavuga ko ari impano bahaye Trump ashobora kuba ari ibyo yabasabye nk'umuntu babona cyangwa se bumva biyumvamo cyane bazakorana muri iyi manda y'imyaka ine Donald Trump yatorewe. Mwitegure kizaba nyuma y'iyi mpano. Yo gifti reka dutegereze ikizaba nyuma. Ariko icyo navuga ni uko Israel na Amerika by'umwihariko abarepublike n'abantu bamwe gutsindwa kwa Israel wari bivuga ati ni no gutsindwa kwa Amerika. Nicyo bita pete na kidore. Dore urabona ko internet ntigihisha uyu yari Donald Trump mu 2017 ari mu isengesho kuri rwa rukuta rw'amaganya. Israel. Muri Israel. Bivuze ngo Donald Trump ntago bamwambitse rwose nakagofero akabasengeri akabamusengeri bambara. Aragiye agiye gushyiramo nawe isengesho rye. Nako bamusengeri bambara. Urabibona? Bivuze ngo amateka y'iki gihugu nawe yizeriramo. Kandi n'umukristo uhambaye. Kandi reba ko akagofero bamwambitse. Yes. Donald Trump n'umukristo uhambaye buriya aba mu itorero rya Baptiste. Yes. Ari umukristo uhambaye cyane. Ariko muzuze yafashe ambasade yabo ku giheke akayijyana Yerusalemu ayivuye Tel Aviv. Umuntu wa mbere nk'igihugu cy'igihanganye. Cyane. Mu gihe abarabu byabababaje cyane. Byarababaje ariko se kuba yagenye Tel Aviv. Uwamusimbuye yayikuyeyo? Oya ntabwo yayikuyeyo. Aha. Rege buriya ntuza biriya bihugu by'ibihanganye ubuyobozi bwabo ni uruhererekane. Icyo umwe yakoze babona kiri mu nyungu z'igihugu cyabo. Undi araza akagishyigikira. Cyane. Ariko twavuga ko gutorwa kwa Donald Trump zabaye intege nke z'aba Democrats. Cyangwa ntabwo ari intege nke z'aba Democrats. Ahubwo icyo nabonye kuri Amerika ni iki bareba. Bo ntabwo bicara ngo barebe umugabane wa Amerika gusa na ku igihugu cya Amerika gusa cyangwa izungu za Amerika. Ahubwo baricara bagashyira mu mboni zabo isi ihagaze niki keneye kuko baricara bakarenga ibyo kuko ngo turabarepublikete turabademokrate ni babiri bakomeye hari nabandi buryo harandi mashyaka araho ariko yo barayamira yo barayamira navuga ariko noneho bareba Amerika ku ruhando mpuzamahanga niki keneye irahagararahe buriya bashobora kuba barashyize ku munzani bati dufashe Kamala Harris tugafata na Donald Trump naho ikiragano cy'isi kirimo kwerekera ninde dukeneye muri aba bombi basanga kuko kugira ngo Donald Trump muri manda ishize atsindwe bari babonye umuriro yakije uyu muriro nukomeza mu myaka umunani karabakaba hazashya reka ducubye tuzane undi muntu hagati aho tuzane undi muntu aze yoroshye hanyuma Trump naba agihari akashyira kuruka tuzaba tureba ibintu uko bimeze tuzane mu ndi muriro mushyashya niho bararebye bareba ati uyu munsi isi harimo kwerekera kuko isi ni umudugudu kubera ikoranabuhanga hari intwaro nyinshi zirimo kuvuka hari ibihugu byariyubatse Trump yatumye ibihugu byinshi biyiyubaka yego tugiye kubaka Amerika nshyashya binahindura ibihugu byose bihindura n'uburyo byakoragamo ubushobozi ikintu cya mbere gikomeye ubanye n'amahanga bahita rero n'uburyo bw'ubucuruzi cyane urako uyu munsi Trump yagarutse bati rwese arimo arareba akavuga ati uyu munsi onye BRICS BRICS yibatse ite abantu bose bavuze ati umva Trump yagarutse BRICS sasa ariko amahirwe Amerika ifite nuko Trump ari inshuti ya Putin niyo mahirwe afite ariko ubundi iyo haza undi muntu utari inshuti ya Putin n'uriya muryango wawe utanirega nawe urimo uradagadwa bavuga ko ashobora gukura amafaranga yego barimo baradagadwa uriya Trump agiye kwicara niwe ni umwekonomisti reka n'umucuruzi agiye kureba iyi ntambara turimo kurwana yego Amerika
nihe nyungu ifitemo yego ifitemo izihe nyungu nasanga amerika nta nyungu ifitemo aravuga ati iyi ntambara nge nyivuyemo na iva mu rero otari irahitishwanyuka nayo no mucuruzi kandi rega nabantu ari kwiyegereza abantu agiye gukorana nabo nabacuruzi nuvuga ngo nabantu bafite mu mutwe wabo mind ya business nureba baba maske uri abari gukorana uvuga ngo nabacuruzi nawe ashaka kugira amerika igihugu nyine gitekereza gifite imyumvire inyungu ya amerika mbere inyungu ya amerika mbere inyungu ya amerika mbere rero urumva nene ni ikintu gikomeye cyane cyo kureba nyine ariko n'umuntu aba demokrate afite ikibazo uyu munsi kubera ntuzaba Donald Trump muri manda ya mbere yakunze kuvuga ubushinwa COVID akayita Chinese virus yes ibintu byose ubushinwa akabukandira hababaza ariko hano baravuga bati ubushinwa ni handi buracyari mu mboni ya Donald Trump ni kimenyimenyi uwo yashyizeho mu diplomat wo bita Marco Rubio bigeze no gukorana muri manda ya mbere yahise avuga ati ubushinwa kuri ubu ngubu nicyo gihugu kiri kwihuta mu iterambere duhanganye gisanze gute umuntu tumwe umwe turagana hehe muri manda ya kabiri Donald Trump n'Ubushinwa bo erega nureba imodoka z'amashanyarazi zimaze gutera imbere inganda zabo zimaze kwihuta cyane mu bintu byinshi kandi bikorerwa icyarimwe Amerika irasubirana umwanya wa mbere nkuko Donald Trump abyifuza bo kubera ko nkuko twavuga ngo igihe afite n'igitoya kandi urumva araje asanga ubushinwa bwamaze rwamaze ego araje asanga ubushinwa ntabwo azafata ubushinwa naho bugeze bo nkeka ko bizamugora cyane yego antere Trump ntabwo afite igihe gitoya kuko ni iriya na Amerika ni systeme yubatse ikibazo nujya ku ruhembe rwo kubayora niko ko ikintu agiye gukora uyu munsi buriya agiye guhangana n'ibihugu bafite makaboko yego kubanza gukanda amasoko y'Ubushinwa hanyuma agaruke mu Bushinwa ari amasoko ayahinduye Amerika yes mugero tukwifuriza gutangira weekend umerewe neza amazi meza na inyange amata aho rafutse na inyange hitamo yawurute y'inyange cyangwa se amavuta yo guteka y'inyange reka ronshimire antere wakoze cyane murakoze cyane muri akaze tugushimira wakoze cyane nakoze cyane yes twifurize rero mwese twabanye igitondo cyiza Vincent Munyaburanga mvaje gutegura no kubagezaho ikiganiro ngene twera Jean Maurice mifurize gukomeza kunogerwa na gahunda televiziyo Rwanda ikomeje kubagezaho ibe byiza